Gabasiki Comedy. Iki kintu iki, izi bintu byo wari uri kumbwira none se hari icyo utabona? Iki kisi wowe urya iki? Ahubwo ngo hari icyo nawe, ahubwo ndi kubona iki, dore si iki ikiboko cyanjye, se ni icy'abandi nke tugiye kuba tugenda ugere, ariko ubundi ntabwo wagicuraguriye ubundi shakira icyayi. Ese ubundi ufashwa n'ibiki? Niba ruriya Yesu we. Ubundi ahubwo iki ngiki umuntu araza akayakubitaho udusiporo nka gutya ampaye Wakuka nijya. Ese ubundi ugiye he? Ukiri kandi iki nta kiguhaye ubundi he? Uce tugende tugere se, ahubwo twubake ahangaha tuhabe, noneho iki giti tukigarurire. Uretse reba akantu. Kandi wabona banigagura ngo kigiye kureba akantu, mbese kiracyari. Ni bisirera. Nguru buriya runyuze he? Rugiye kureba akantu. Hari ikiza noneho we ngo ye. Bari barabimazeho. Yewe, barabimazeho none. Byiyongeye, byagarutseho. Ninde yakuzanye? Ni amaguru, nta kindi. Wigeze ubona moto yangahe? Wakurangiye hano iyo ndi kukubaza amaguru nyine ni nose wari kuzana iki? Wari kuzana imodoka? Webe bihuru. Aha ngaha ubonye uturutse nawe ni naho nacyo niho kinyuze. Igikize. Ikinzanye. Umusazini, izi mbuto ko mbona bazimazeho, nkaba ngusanze hano. Izi mbuto, izihe mbuto? Izi ndore. Bazimazeho kandi uri kuzibona ko ari nziza. Bazimazeho, si nziza ngaha bazimaze. Ubusa hano ntabwo zari ziriho. Nyine zari ziriho nziza hano. Mbwira umuntu wakurangiye, ntabwo usanzwe nkuzi muri karitsiye, reka. Ahubwo mbwira ngo ibi bintu ubundi ko kimubitera ngaha, ubundi biremewe? Eh? Mu kwaso se? Iki giti kiri mu kwaso, mu butaka bwa soko. Mu butaka bwa so? Ubutaka mwaraburemye. Rero njyewe aka gasuzuguro ntabwo nakemera kuza mwibazirisha ubusa ngo izi mbuto ngo ko bazibye si nziza ngaha. Mujye mubaza ibibazo bizima, urumva? Sinzi n'aho imbwa inzanye ahantu inyuze. Ninde? Hoshe. Jya bigira Nkayemba ubwenge. gusa zongere ngibone n'impanga mbi. Nitwa Trump nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe. Kandi kukazogera. Like. Share. Comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.